Haleluya. Mana we wansezeranyije butike none rwose nsaze muri buno butayu narabona butike wansezeranyije ubuko ko nzabigenza gute. Ubu butayu ndaburambye ngiye kuzabuvamo rwose. Amemane zakutaba. Amen. Yewe muri ubu butayu mbumaze umwaka wose. Imana yansezeranyije inzu. None nsaje ntayo mbona. Niba nzayibona simbizi. Amemane zakutaba. Come on, I'm going to get a job on the Muga. None of the time, but my name, I'm going to go on the phone. What's up, come here, and get a zen zamu. Man is a car. I'm going to I'm going to go to the house. Nkaba naramubona si umugabo nzamubonera Imana izagutabaza ariko ubundi ko pasiteri agiye kuza kutwigisha wagusha pasiteri akaba ariho nitwaje shandaza kubikora pe ndaza kubikora rwose nyine ko yabitwaje kuko umugabo naramubuze ya none se ubu butayu rero nari maze igihe kinini cyane mbuzengurukamo ahubwo se hari ibintu naraye neretswe muri ubu butayu ni ukuvuga ngo ubu butayu bw'ikadeshi ariko igihe muzabuzengurukira bizagereza hehe koko ni ukuvuga ngo I Yerusalemu tuzamara imyaka igihumbi muri Yerusalemu iyo myaka igihumbi rero muri Yerusalemu niho tuzaba tunezerewe tuzishima turirimbe muri iyo icyo gihe rero hariya tuzaba turi bizaba ari ibyishimo bizaba ari umunezero urumva hariya Yerusalemu muri iriya myaka igihumbi tuzaba turi kumwe na wa muntu bita Yanga Grace uzi ko na Yanga Grace mu nzozi narose na we azaba ari muri buriya butayu Yanga Grace nawe azaba hariya Yerusalemu kuko ngo tuzamara imyaka igihumbi muri Yerusalemu ni ukuvuga ngo azaba ari igihe cy'umunezero n'ibyishimo ni ukuvuga ngo Yesu Kristo azamanuka nakandagiza ibirenge ku musozoro wa Elayoni ni hazahita hatangira ya myaka igihumbi iyo myaka igihumbi rero ngo tuzamara imyaka igihumbi muri paradizo y'Imana reka tuyiririmbe ho gatoya dukomeze tuzamara imyaka igihumbi muri paradizo y'Imana tuzamara imyaka igihumbi muri paradizo y'Imana okay reka tube turikiye nuko uvuga ngo uzi ko muri iriya paradizo nasanze nabonye narindi mwiyereko naje gusangayo umuntu bita Marina Marina uzi ko nawe azaba hariya muri iriya paradizo nawe azaba arimo wa muhanzikazi w'umunyarwanda Marina nawe azaba ari muri paradizo hari Yerusalemu kubera ko tuzamara imyaka igihumbi turi muri paradizo y'Imana urumva na butera noresi nawe uzi ko yari ahari nawe muri iriya paradizo izabera hariya muri Isiraheli hari Yerusalemu nyine Yesu agarutse nawe azaba ari muri paradizo harimo n'undi muntu nanone nasanzemo urumva harimo n'uwo bita kwinica kwinica nawe ni wa muririmbyi nawe azaba ari muri azaba ari hariya nawe Yerusalemu azaba ari muri paradizo y'Imana hari abasitari benshi cyane nagiye nsangamo bagiye batandukanye uzi ko nasanzemo n'umusitari bita Kararisa Karasira Kararisa Karasira nawe azaba ari hariya muri buriya butayu niho azaba ari ubwo butayu nawe azaba burimo Kararisa Karasira nawe wa muririmbyi mukunda cyane nawe azaba ari hariya I Yerusalemu ngo tuzamara imyaka igihumbi muri paradiso
Ni ukuvuga ngo hariya mu byishuro igice cya 22 niho kibivuga. Medi na debe na debeni nabo bazabahari. Amen. Nabonyeyo muri iriya paradizo izabiri hariya muri Israheli hazaba ariyo Kenesi na Angelo Mutabaruka bari abasitari bose. Muzaba mubabona bazenguruka umurwa wera turirimba tunezerewe hariyo n'abamarayika hazaba hariyo abantu benshi cyane bazaba bariyo ahubwo mwishime munezerwe kubera yuko iriya paradizo izaba imanuka ivuye mu ijuru. Kanyizo na Dashimu rero nabo nababonye bari muri iriya paradizo. Uwo Kanyizo na Dashimu barimo kuririmba banezerewe ngo tuzamara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana. Iyo paradizo rero izaba imanuka ivuye mu ijuru. Dekati na Shadibu nabo bari abasitari mujya mubona ku mbuga nkoranyambaga. Dekati na Shadibu nabo bazaba bahari bazaba baririmba banezerewe bishimye bafite ibyishimo. None se ubu butayu mwajemo ibintu mwasengeye naherutse ajya se naherutse usengera umugabura muri ubu butayu waramubonye waramubuze ariko no muri ubu butayu hazamo abagabo benshi. None se kutarebye umwe mu bagabo hoya njyewe mfite uwanjye ntabwo. None se kandebera hagiye we wasengeraga iki mu butayu? Njye rwose nazanye icyifuzo muri buno butayu yuko Imana yari yaransezeranyije butike. None ngiye kugwa bugunu naniyo mbonye ubusa ibi bizashobokara. Wowe wasengeye iki hajya? Njye muri ubutayu nasengeye ko ngo nasengeye inzu. None dore ngize mara imyaka ingahe ntarabonesha. Mba nzabona iyo nzu simbizi. Manza ubu iyo mani benshi. None se wowe wasengeye iki rakutatubwiye? Nasengeye umugore naramubonye. None se wowe harya ngo niki washakaga muri ubu butayu? Nari nashakaga umugabo ariko ndumva rwose nifuza wowe. None se wowe ntabwo byakunze? Wowe mu butayu wasengeraga iki? Imana mu butayu rwose nabugiriyemo imigisha usengeraga umugabo ariko naramubonye. Haleluya, amen. Amen. Umva rero hari isengesho ngira ngo musenge muraza guhumbu ni muku amaso yanyu muravuga mu ndimi, sibyo? Nimumara kuvuga mu ndimi ni isengesho rituma Imana imanuka. None iyo Imana yimanutse iraza ikabaha umugisha. None ibyo bintu byose musengera mukazabibona. Ariko ni ukuvuga ngo ni isengesho ryo kuvuga mu ndimi ni ukuvuga ngo bazavuga mu ndimi nshya, bazavuga indimi z'abamarayika. Muri mwese ari umuntu wigeze uvuga ururimi rw'abamarayika? Oya. Wewe nta rurimi rw'abamarayika wavuze? Hari ururimi rw'abamarayika wigeze wumva baruvuga? Wewe hari ururimi rw'abamarayika wigeze kumva bavuga? Naruvuzeho rimwe. None se watubwira ukatwumvishaho urwo rurimi rw'abamarayika ukuntu ruruvugwa? Urwo rurimi kugira ngo umenye kuruvuga bisaba gusenga cyane. Ugasenga cyane Imana ikakubwira ibyo uvuga ukerekwa. Ubwo rero iyo weretswe nibwo uvuga urwo rurimi. Ni ukuvuga ngo urwo rurimi rw'abamarayika niyo mpamvu mu Bakorinto 12 havuga ngo bamwe bazavuga mu ndimi nshya ngo bazavuga indimi z'abamarayika. Ubuvugana n'Imana, Imana nyine yo mu ijuru. Kandi iyo uvugana n'Imana yo mu ijuru iramanuka ikagutabara. None se wowe nta urwo rurimi rw'abamarayika nakwigeze urwumvaho? Nta jambo wumvishijemo muri urwo rurimi? Nawe urwo rurimi rw'abamarayika ntabwo wigeze urwumva baruvugaho? Wowe se byagiye nawe izo ndimi ujya uzivuga z'abamarayika? Ni ukuvuga ngo rero ukuntu bimeze hari n'abantu impamvu mudahabwa musaba ibintu mutazabura. Harimo nk'usaba umugabo ubundi se usabye Imana ikakwihera ukubaho neza ukazagira muri paradizo. Noneho rero hariya iriya paradizo mbere yuko iza hariya muri Israheli dore ukuntu ibintu bizaba bimeze. Urumva kugira ngo iriya paradizo ibeho, urumva ni ibintu mutari muzi nyine dore ukuntu bizagenda nyine. Murabona Yesu azamuka
hariya I Yerusalemu nyine hariya nyine muri Israheli ngo baravuze bati uko mumubonye azamuka ni nako muzamubona agarutse ubu yarazamutse dutegereje uko agaruka dore uko ibintu bizakurikira dore uko ibihe bizakurikirana byose bikubiyemo ibice bitatu Yesu nagaruka bwa kabiri azashingi azahagarara ku bicu avuze impanda abantu bose bapfuye bizera Yesu Kristo bazahita bazamurwa mu kirere bagende bamusanganire noneho bagende baba imirimo yabo bayinyuze mu ruganda bayinyuze hehe nyuma y'imyaka 3 n'igice itororiza baririmo ahunga ho mwijuru ariko iyo myaka 3 n'igice niyo antikristo azabakora uretse ko nuba arimo gukora ariko ni mu buryo bw'amayobera kubera ko na wa muhanuzi nyine antikristo yahishuwe nyine arimo gukora ni ukuvuga ngo Yesu azamanuka bwa nyuma na nyuma noneho ari byo biri muri Zakariya igice cya 14 azamanuka bwa nyuma na nyuma ashinga ibirenge ku musozi wa Yerayoni uwo musozi ngo uzacikamo kabiri Yesu namara gushinga ibirenge ku musozi wa Yerayoni azamanuka nyine niho hahandi nyine hazahita haba paradiso Yesu azamanukana n'abamarayika n'ingabo nyinshi zo mwijuru abara abamarayika mujya mwumva harimo ba Mikayire harimo ba Gaburiheli azamanukana n'ingabo zikomiye noneho hahita habaho muri paradiso tuzamara imyaka 1000 muri paradiso icyo gihe satani bazamufata bamubohe bamujugunye mu rwobo rutagira uruhuki nihashira imyaka 3 nihashira imyaka iyo myaka 1000 nishira bazamubohora uzi ikintu azakora ngazakoranya amahanga yose iyo bavuga amahanga yose ni ibihugu byose nyine noneho ngo bajye gutera Yerusalemu ariko muri Zakariya 14 avuga ngo nibatera Yerusalemu batangiye kuharimbura no kuhasenya ngo ingabo z'abamarayika na Yesu ngo inkote zava mu kanwa ka Yesu ngo yice uyu mahanga yose ni ukuvuga ngo ibi bihugu bifite intwaro za kirimbuzi hari mu Burusiya Amerika ibihugu by'Abarabu ibihugu bya Aziya ibihugu bya Aziya Oceania Amerika Uburayi Afrika ni ukuvuga ngo ibihugu byose imigabane yose yo ku isi izatira Israheli. Urabizi impamvu izabiteye Israheli nuko Israheli bazayigirira ishyari kandi ni ukuvuga ngo ibyanditswe n'umuhanuzi bigomba gusohora nubwo inyanja zavaho n'ikirere kikava ahacyo urumva ni ukuvuga ngo nimba muri Zakariya 14 havuga ngo Israheli bazayitera nta kabuza nimba mu byahishuye igice cya 20 havuga ngo Satani azakoranya amahanga yose azayakoranya nyine kuko biri mu byahishuye igice cya 20 ayayobye ayabwira ati nimutere kiriya gihugu cy'amata n'ubuki nuko ayo mahanga yose harimo bino bihugu bifite intwaro za kirimbuzi bose bazahindukira bafata intwaro zabo bavuga ati Israheli tugiye kuyirimbura ariko urumva iyo Israheli bazagitera harimo nde harimo Yesu Kristo n'abamarayika nakubwiye ko na ba shaddy bazaba hari hazaba harimo ba noresi hazaba harimo ba marina hazaba harimo ba kwinica hazaba hari na bariya bose ba yanga Grace na ba Kenesi na ba Angelo bose bazaba hari I Yerusalemu bari kumwe na Yesu bari kumwe n'abamarayika ariko amahanga azagira ishyari nabona ukuntu turimo kwizihiza turimo turirimba tuzenguru kuri ya murwa turirimba ngo tuzamara imyaka 1000 muri paradiso y'Imana iriya myaka 1000 nyine tunezerewe amahanga azagira ishyari ariko kubera ko Satani n'ubundi ngo marayika ngazamanuka n'umunyururu muremure ngabuhe kiriya kiyoka ngakijugunye akijugunye mu nyanja akijugunye mu rwobo rutagira uburuhukiro urumva ngo nihashira imyaka 1000 nishira ngo cya Satani bazakibohora niba kibohora bakizahita gitangira kijye kuyobya isi kibwire kiti mujye muze tujye gutera buri bwoko bw'Imana ayo mahanga yose bazahita bayafata azahi Satani azayabuha Satani azayayobya bajye gutera Yerusalemu none niba batangira gutera Yerusalemu batangiye kuharwanya batangiye kumena yo bya bibombe byabo na bya bitwaro by'ikirimbuzi batangiye kurasa kiriya gihugu kirimo Yesu ni hazaba ari Yerusalemu n'abamarayika bazaba ari Yerusalemu noneho Yesu nabona batangiye kumena ibisasu babire batangiye gutera zangabo zo mu ijuru
ngo bazicwa n'ijambo rimwe gusa. Yesu azavuga ijambo rimwe mu kanwa ka Yesu haturuka umuriro ya mahanga yose ahita yahindura umuyonga. Ni nabwo hazabaho umuzuko, hakabaho isi nshya n'ijuru rishya. Urumva azaba ari ibihe bikomeye. None se wowe uzakora iki muri paradiso? Kuko hazaba harimo abantu b'abastari, tuzaba twizihiwe. Niyo mpamvu nababwiraga rero uriya munsi uzaba waje azaba ari umunsi isi itigeze kuba yabonekaho. Kubera ko muzamubona ingabo zo ku isi zose zizaba zirwana n'ingabo z'abamarayika. None se hari umuntu warwanya umumarayika ngo amushobore? Kuko umumarayika ni umwuka, ni marayika nyine ugendera mu muyaga, ni wa mubona. Kuko marayika umwe ashobora gufata Amerika mu isogondo, buriya nka Gabriel ashobora gutera Amerika karara yirangije. Urumva? Kuko marayika Gabriel ashobora gufata Amerika. Mikayire ninduzi Mikayire uramuze wowe, ariko jya umwumva Gabriel. Wowe wumvishe mu mvuga wowe Mikayire wabumuzira? Mikayire wowe wabumuzira? Eh, numva wamuvuga. None se wowe Gabriel waramwumvishije? Naramwumvishije. N'imbaraga z'urazizi wowe tubwire, Mikayire waramwumvishije? Kakora iki Mikayire? Ari umurwanyi wowe Mikayire waramwumvishije? Ni ukuvuga ngo rero ni ingabo z'Imana nyine, nizo zirwana nyine, ni nazo zirwanirira nyine, zizarwanirira Imana. Kubera ko bazaba batatse ubwoko bw'Imana bwavuye mu ijuru. Buriya biriya bavuga ngo Isiraheli izaterwa, bazaba bateye ubwoko bw'Imana. Kuko abamarayika bazaba bamanutse n'ingabo zo mu ijuru zizaba zamanutse, noneho amahanga agirira ishyari ajye gutera buriya bwoko bw'Imana. Ni ukuvuga ngo ayo mahanga yose azaba arimo gutera ubwoko bw'Imana, noneho ayo mahanga yose ngo umuriro uzava mu kanwa k'Imana ngo arimbure ayo mahanga yose ari kurwanya Imana. Ariko bizaba ari byiza cyane, bizaba ari umunezero. Hari indirimbo nyine nagira ngo mbabwire muririmbe, indirimbo yo mu gitabo, indirimbo y'ijana na 150 nimuyizi ivuga ngo mu ijuru. Indirimbo y'ijana na 150 ivuga ngo nishimiye ko Yesu ngumye. Nishimiye ko Yesu ankunda, kwanto napfiriye. Nishimiye ko Yesu ankunda, arankunda. Nishimiye ko Yesu ankunda, kwanto napfiriye. Amen. Amen. Noneho. Amen. Ukuntu bimeze. Ni ukuvuga ngo aho ngaho i Yerusalemu nyine hazaba hari ibirori bikomeye. Ni ukuvuga ngo bamwe bazabagira buri muntu ibyo yakoze wese azagaragara imbere y'Imana nyine urubanza. Ariko Bibiliya iravuga ngo bamwe bazatsindishirizwa bitewe n'ibyo yakoze. Urumva? Mwingu hari amanyanga aba yarakoze mu rugo, n'uyu nawe nuko, n'uriya nuko, ngo bose bazahagarara imbere y'Imana. N'abapfuye kera bose bazazuka. Urumva? Ngo baboneke imbere y'Imana, buri muntu ngo acirwe urubanza rw'ibyo yakoze. Ngo ibitabo bizabumburwa. Ngo umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'umwana w'Imana, ngo azajugunywa mu nyanja yak'umuriro n'amazuku. Ni ukuvuga ngo icyo gihe rero azaba ari igihe cyo kweza. Azaba ari igihe cyo gukora kw'Imana nyine. Ariko ya mahanga se bizagenda bite? Ni ukuvuga ngo ukuntu bimeze ari ya mahanga azaba yateye Yerusalemu bizaharwanya. Erega ukuntu ibihe bizaba bikurikirana nanone ni uku nguku nyine. Kubera ko itegeko rizaturuka i Roma kwa Papa mu Butaliyani, iryo tegeko rizaba rivuga yuko hagomba kubaho idini rimwe risenga ku cyumweru. Kandi kubera ko n'ubundi aya madini yose yavuye muri Gatolika, ni ukuvuga ngo twebwe twavuye muri Gatolika tugomba kongera tugasubirayo. Yaba n'ababizihiza isabato yo ku munsi wa karindwi bose tugomba kugira gute? Tugomba nyine twebwe turi ni ukuvuga ngo
tugomba gusubira kuri mama wacu nyine. Ni nkaho turi abana ba Maraya kubera ko twaturutse kuri mama wacu ari w'Abanyagatulika. Ariko icyo gihe hari n'inama izaba hafi ya Ethiopia. Iyo nama rero izigirwamo yuko ifaranga rizaba rimwe ku isi n'isoko rikaba rimwe. Noneho iyo nama niba hazigirwamo yuko isoko rigomba kuba rimwe n'ifaranga rikaba rimwe kugira ngo iterambere rikwire ahantu hose. Naho kiriya kimenyetso cya 666 ni umubare wa Satani nyine. Kiriya kimenyetso uzi ukuntu kizaba kimeze, abantu hari abo bagishyira mu kuboko kw'iburyo, abo bagishyira mu ruhanga. Ni ukuvuga ngo icyo kimenyetso ahantu hose waba ugiye baba kubonaho, waba ugiye kugura, kugurisha, ni ukuvuga ngo ni ikimenyetso kizahabwa abantu. Ariko rero ngo icyo kimenyetso ngo mukitondere ngo kuko ari umubare w'umuntu. Ni nayo mpamvu rero Yesu ubwo azaba aje nyine gukuraho ibyo bintu byose. Kwihuza kw'amahanga nicyo kigaragaza kugomera. Ni ukuvuga ngo amahanga yose iyo bavuga ngo azatera muri Zakariya igice cya 14. Ayo mahanga yose rero azaba yarishyize hamwe. Kubera ko icy'amahanga ategetse cyose bazajya bacyumvira. Ni ukuvuga ngo rero iyo nama nimara kuba niho hazabaho kugomera isumba byose, ariko mu buryo bukabije. Noneho hagahita hazaho bya byago birindwi biboneka mu byahishuwe nyuma y'iyo nama nyine. Urumva ifaranga rimwe n'ubundi barimo kubyigaho yuko ifaranga rimwe ryakora ku isi n'isoko rikaba rimwe n'idini rikaba rimwe. Murumva ibyo bintu? Ifaranga rimwe, isoko rimwe, idini rimwe, noneho isabato ikavaho. Ntihagira abantu basenga kuwa gatanu, ntihagira abantu basenga kuwa gatandatu, bose bakazajya basenga ku cyumweru. Kandi ku cyumweru ni umunsi w'ibigirwamana, ubundi ku cyumweru ni umunsi wa mbere, ni umunsi wa mbere w'isabato. Ku cyumweru ni umunsi abapagani basengaga izuba. Ku cyumweru buriya ni umunsi wa mbere. Ku cyumweru ni umunsi wa mbere. Iyo bavuze ku cyumweru mujye mwumva ku wa mbere. Ku cyumweru ni umunsi basengagaho ibigirwamana, ni umunsi basengagaho izuba, ni umunsi w'abanyabyaha. Urumva? Ni nayo mpamvu aba bantu basenga ku cyumweru iyo tubabajije tuti kubera iki musenga ku cyumweru, baravuga ngo ku cyumweru ni umunsi Yesu yazutseho. Urumva? None tukabaza impamvu kubera iki musenga ku cyumweru. Ati ku cyumweru ati niho umwuka wera yamanutse. Wariya mu byakozwe n'umwe igice cya kabiri. Buriya umwuka wera ku munsi wa Pentecoste, buriya ni ku munsi wa mbere. Ku wa mbere nyine niho umwuka wera wamanutse. Kandi na Yesu ngo yazutse kwa kangahe? Ku munsi wa mbere. Ariko ntago nubwo yazutse ku munsi wa mbere ntago buri isabato. Uziko ni isabato buriya mu ijuru izajya yubahirizwa. Ariko ni nayo mpamvu kugira ngo ibyanditswe na Daniyeli na Yohana bisohore byose bizakurwaho, isabato iveho, haveho abasenga kuwa gatanu babihagarike, n'abasenga kuwa gatandatu babihagarike, bose bajye basenga ku wa mbere. Urumva? Kubera ko n'ubundi idini rimwe, ifaranga rimwe, isoko rimwe, guhuza kumwe nyine, ibihugu bikoroherana, byose bibazakora ubumwe. Noneho n'itegeko nka papa ajya avuga ati uyu munsi higishwa iki, byose byubahirizwa. Hari indirimbo ngira ngo muririmbe kuko turimo kugana ku musozo. Ni indirimbo iri mu gitabo mwese muzi, aba Yesu bishimira. Ngo reka tuyitangire twese, mukome mu mashyi bitangire. Aba Yesu bishimira, izina rye ryiza ibamarimira, ikabakinyura umutima ukomeye.